nizere ko mukomeje kugenda mumererwa neza mu misemo mukomeje kujya mukurikira gahunda zacu umunsi ku wundi aha turi irusororo aho twe twaje guherekeza umuvandimwe tuza kwahurira na Jihad ngirango muramuzi cyane umwe mu ba star cyase mu byamamare yaba kubakoresha imbuga nkoranyambaga ndetse n'abantu kuri gukurikira ibiganiro bye muramuzi cyane Jihad bite byawe ni mvange ni mvange tu yego waje gutabara umuvandimwe Kizito Mihigo Kizito avuze iki kuri Jihad Kizito avuze ikintu kikomeye cyane kuri Jihad yari shuti yanjye bank ishuti y'abanyarwanda ni shuti y'isi ni shuti y'Imana namenyanye ryari twamenyanye hashize nk'imyaka igera muri 5 gutyo 6 mwari hehe mumenyana mwaje kuba inshuti gute yego twaje kuri inshuti hari ahantu twigeze guhurira kuri ambasade y'abanyamerika hari fete twari dufiteyo hari n'ama presentation yarahari so rero twaje guhura gutyo nawe yarafiteyo presentation tubasha guhura bitewe n'iyo kugira ngo twungurane ibitekerezo yego naho twahuriye turakomezanya yego amakuru yo kwitaba imana kwe wayumvise ryari waruri nari ndi mu rugo nari ndyamye nayumvise nkuko abandi bayumvise yego iyi reaction ya mbere wagize ukibyumva nahise nturika ndarira nkima bakimara kubinyoherereza yego ariko ndashima imana nta kindi navuga ni irihe somo agusigiye cyangwa se iki kintu umwibukiraho ubwawe kitari kukuva mu mutwe right now kugeza ubu ngubwo tuvuye kumuherekeza kwihangana ndetse no gukora cyane ndetse no kugira imbabazi namwigiye ibintu byinshi imbabazi kuko nari umuntu ugira umujinya ko yasaka mu ahantu henshi nabaga ndi mu manama kenshi yabaga hari kwihangana no gufata no kwakira ibintu byose uko ubibonye niryo somo n'amasomo menshi ariko kwihangana kugira imbabazi icyo kintu mwibukiraho cyane nk'umunyamahanga umwaje cyangwa se undi muntu runaka utamuza akabwira ati nsobanurira Kizito ku bwawe wamusobanura ute urareba Kizito uko abakristo bavuga Yesu abayisilamu bakaba bavuga Muhammad bakaba batazongera kumubona nanjye niko navuga ko Kizito ni imana y'u Rwanda niko navuga ntago nabasha kumusobanura kwa nuko umwe mu bantu ubageze amahirwe yo guhura nawe ndetse mukanaganira mukanagira n'ibikorwa byinshi biba bigiye bitandukanye so ni iki kintu yagufashije mu bibe mu bikorwa byawe bya buri munsi still nuzajya ugikora bizajya kwibutsa Kizito hari presentation ari ifite ahantu hamwe nyimunyuriramo hari umushinga nari ndi gupresenta ahantu nyimunyuriramo arangije arambwira witware gutya donc witware gutya ugende gutya nibyo ya niki kintu cyagukomera ino no kucyakira uramutse yenda wumvise ko yitabye imana hari ukuntu umuntu wumva yitabye imana no ukajya wibuka akantu runaka kakagushoka still no kubyakira bikaba byanze nta gake reka icyo cyo tukihorere crema ni byose ntego byose hanyuma nyuma y'ibi ngibi Jihad arasubira mu buzima busanzwe ibikorwa bye urabikomeza urabikomereza he niki kiri imbere kuri Jihad ibikorwa byanjye birakomeza ariko hari n'isomo nize ku buryo hari bank ndakomeza n'ubundi nkuko bisanzwe nk'abanyarwanda muri rusange ndetse n'igihugu isi muri rusange ndetse n'umuryango turacyari mu ntangiriro za 2020 wavuga ko ari umwaka uri gutangira ute nabi pe umwaka utangiye nabi ku mpande zombi nukuri utangiye nabi noneho umva utangiye nabi pe sinabura kubivuga umwaka utangiye nabi ya utangiye nabi no kubikorwa byawe simbizi kuko birashoboka ariko imana ni ihari yonyine ubwo urugendo kuba uvuga ngo rutangiye nabi hari ugucika intege cyangwa se hari ubundi buryo ki ushobora kwiyubakamo intege ntago zizacika gukomera nirwo rugendo ni nako kubaho yego ni ukwihangana umuntu agakomeza nta kundi yego gusa biragoye hari ikindi kintu kibi kuvuga tutangiye nabi kuba yenda umuvandimwe yitabye imana hari
hari kidi kintu uyenda kitari kugenda mu buzima bwa jihad sha rero gupfusha bibaho bajya baca umugani ngo utarashyingura mu ibanga ry'umusozi agira ngo guhamba ni uguhambira urupfu rubaho ariko hari n'urubaho nturwakire ukundi nk'umuntu ariko imana yonyine yego okay none ugiye gusobanura umuntu ku jihad none hameze muri izintangiro z'umwaka jihad bikorwa birakomeje byo gufasha nubundi nkuko bisanzwe abanyarwanda babizi ndetse n'akazi kanjye muri rusange bikorwa byo gufasha birakomeje kuko nubu hari ibyo twasubitse kubera urupfu rwa Kizito ntago twari kugenda mu minsi yo kumushyingura so twarabisubitse turabisubukura nko mu byumweru bibiri cyangwa kimwe dukomeza ibikorwa nkuko bisanzwe byo gufasha kuko gufasha ni igikorwa cyiza n'umutima turabikunda kandi gufasha n'umugisha n'ubundi birakomeza nakandi kazi nkuko bisanzwe muri rusange yego ariko je abantu bashobora kumva ibikorwa byo gufasha n'ibyubamo n'ibyo bagenzi bawe babamo ubikora witanze utizigamye sometimes hari ukuntu umuntu ashobora kwibaza ubundi mubikora mu nyungu ki uretse yenda gufasha ngo tuzabone umugisha ni iki yego inyungu irimo nuko ushimishwa nuko wafashije hari aho abashije kugera cyangwa se icyo wamufashije kibashije kumugeraho niyo nyungu krema yego gutanga ubutanze yego kuko bajya bavuga ngo gutanga bizana umugisha n'umugisha turawubona kuko bituma tubona n'imbaraga zo gukomeza gufasha nibyo dukomeza tugakomeza kubibona imana ikabiduha tugakomeza kubibona bivahe ni ya migisha imana itangatu umuntu akubarire ibijya gufashisha abantu bikurahe turi timu nini kandi iyo tugiye gufasha abantu benshi baba babizi bakatubwira bati natwe twashyiraho itafari ryacu umusanzu wacu n'uyu nguyu yego kuko bajya bavuga yuko nufashwa yafasha yego ejo bundi narebye kuri status yawe ya WhatsApp upostinga Cadette urimo urapostinga ko ngo vuba ahangaha timu Cadette hari ikindi gikorwa ugiye gukora soon team Cadette hari ikikorwa igiye gukora cyane n'ubucyaha cyahagaze twagombaga kugikora ku munsi w'ejo ariko tuzagisubukura mu cyumweru kitaha yego team Cadette igiye kujya mu kikorwa ndetse n'indi groupe na Amina Foundation nayo igiye gukomeza ibindi bikorwa yego cyari gikorwa bwoko ki cyari gukorerwa abandi nibanga muzakibona kuko ntikirajya ku mugaragaro muzakibona rwose yego ariko ntabwo byaba byiza nyine mujye mubitangariza n'abanyarwanda n'iki bakamenya sometimes turajya aha biragenda gutya kubyo n'undi muntu washaka kuha support ashobora kuvuga ati wow reka mba supportinge bazajya ahangaha bazajya gufasha uyu muntu runaka gutya na gutya kugira ngo n'uwo muntu agire initiative yo kuvuga ngo aze abiyungeho kubivuga mbere urumva hari icyo bitwaye oya si ngombwa kuko support irahari byo gufashisha twarabiteguye birahari nta mpamvu yego gusa abantu bazamubona yego ibintu bijya bikunda kuvugwa abantu bakunda gufasha kenshi kugaragara muri ibyo bikorwa haba hari izindi nyungu ziri behind zituruka mu bantu runaka tuvuge nk'urugero nkaba ngenda umuyobozi X utazwi mbonye ibikorwa mukoze yenda mbahaye miliyoni ebyiri muri izo miliyoni ebyiri yenda zibahaye muri babiri muragiye murazikoreshereza yenda ibyanyu yenda simwe mvuga n'abandi runaka and then izo zikaba ari za profi mubonamo mwebwe mugatanga bimwe mwakusanyije izo profi zijya zibaho koko ntago mbyibaza sinzi nimba binabaho sinzi nimba uramutse ugiye gufasha umuntu ukanyaga cya kintu wari ugiye kumufashisha sinzi icyo waba umurushije nimba ugiye gufasha umuntu ikintu hawe bajya babiduha nubu ibyo tuzajyana gufashisha nibyo bazaduha iri foka yo kugenda ufasha uriya muntu nyine niwe bigomba gufasha nonese nubikosoma nubizuruma iyo bayita zuruma mu bayisilamu nujya kubifata ukabyikubira sinzi uzatuza mu mutima ntabwo mbizi sinzi nimba bibaho ariko ababikora imana ibasanga kandi bababarire si byiza nimba ugiye gufasha umuntu nuko hari icyo umurushije nuko hari imbaraga zo kujya mugeraho umurushije nimba ubonye ubushobozi bwo kujya kumufasha hari support yindi ubonye wabishimira imana kugira ngo bibashe no kumufasha n'ejo bundi kubishyira hanze rero dukora ni ukugira ngo ibyo dukoze n'abantu baba babidufashije babone yuko twabibahaye ikindi wa muntu ufite undi mutima wo kujya kumufasha abone yuko twagiye kumufasha ko twafashije akantu gatoya nawe agende kuko ntituzahora
dukoraho kuko dufasha ahantu hatandukanye na wajeyo nicyo gituma rero umuntu nabona tubishyira hanze ntago gufasha ari ukwitaka cyangwa iki ni ukugira ngo twereke abandi yuko nabo bashobora kujyayo bafite uriya mutima bashobora no kuba batazi ko uriya muntu afite kiriya kibazo runaka yego aho twese kuri kote yabafasha hari nabafasha ukabakoresha imfashanyo mu nyungu zabo cyase ntibaze koreshe mu buryo cyenda mwebwe mwabishakaga cyase mu mpamvu nyamukuru zatumye mubafasha abo mubashe imitima ntiyayiringanije tuba twamaze urwacu rwo kubafasha nibo baba bazi icyo bakeneye burya nta gutekerereza umuntu kuko niyo tujya gufasha umuntu turamubaza ukeneye iki urashaka ko tugufasha iki kibazo gihari nuko uvuga ngo rero yatagiye gukemura cya kibazo gihari akajya gukemura ibindi sinzi ni imana niyo mpamvu hitubona burya imana yigaragaza ukwayo yavuga iti si wakoze ibi reka nkugaragaze kandi urabibona kuko hari benshi bagiye bahabwa inkunga ntibazikoresha uko bazikoresheje ahubwo bwa burwayi bukiyongera ku buryo urabibona ntitushaka kubavuga ariko imana yonyine ijye basanga iborohereze hanyuma hari n'ikindi kirikunda kuvuga cyane ku bantu bakunda gufasha mukagenda mukajya gufasha umuntu tuvuga urugero aba mu kazu katari keza muramwubakiye indi nzu mutangiye kumwifotorezaho amafoto murayapostinze bibiliya nayo ikavuga ati nutanga akaboko k'ibumoso k'iburyo ntikazamenya ibyabaye ibyo byo ubifata ute bibiliya yanditswe n'abana b'abantu kuko na yesu yego yanditswe n'abana b'abantu kuko na yesu wavuze ari ijambo ryahumetse ntacyo ariko nyine yandikwa n'abana b'abantu kuko n'amagambo yesu yavuze niyo badevelopye n'amagambo yesu yavuze ntibayakurikije urumva rero ntibakurikiza ibyo muri bibiliya kema gukora kiriya kintu niba dukwifotoreje kuri iriya nzu wenda haraburaho itafari wenda haraburaho igikuta cy'inyuma wenda haraburaho ibati wenda haraburaho agasima kubikora kuriya tugira ngo twereke undi muntu ufite ubushobozi ufite n'umutima wo gufasha nawe agira hagenda here ntago ari ukuvuga ngo ukuboko kw'iburyo nigutanga ukundi ntikuzabimenye ntago kunyuza bibiliya kuko nawe se byo yavuze ntago babikurikiza bareke dukore icyo umutima wacu ugomba gukora nk'abantu yego ni irihe jambo rya yesu ugendera ni ijambo riri muri bibiliya reka turireke kuko sinkunda gusisenga urabyibagiwe abarokore bataza kuntera amabuye usoma bibiliya cyangwa usoma korowani ayisomerwa byose ndabyumva sinagiye mu kiliziya si uyu munsi sinjya nsenga nta dini ngira ariko nemera yuko imana ibaho gusa hari ijambo riri muri bibiliya rivuga ngo yesu ararira riri muri yesaya rero afite urumva rero ko abantu benshi barize urumva ko n'abandi bose barize tubwirinde ese iki ijambo rigufasha ari rirafasha nyine yesu ararira nawe yararize nawe yaramenetse nk'ibyo byose nanjye ngomba kurira yesu jari noneho ni iki gikurikira sasa yenda wahamagara n'abantu kuza yaba ari sapoti mukeneye yaba ari ibitekerezo yaba ari mu buryo bwa finanse byose birashoboka agira icyo ubabwira dukeneye cyane abo dufasha kandi kuruta ababiyungaho yego kuko burya gufasha ntago ari ubutunzi bashobora kutugira inama tukazigenderaho mu byo dufasha iki cyiciro mugenderaho mujya gufasha bayida krema ufasha ubabaye abarwayi dufasha abarwayi n'iki gute nyine bidescribe baduhe aba tujya mu kagari cyangwa mu buyobozi bakaduhereza ubabaye kuko nibo baba bamuzi yego dukora research cyangwa se nk'abarwayi nibyo cyangwa se nk'ugushimira umuntu wakoze igikorwa cy'indashyikirwa icyo nacyo turagikora yego nawe se ubwo nk'ubwo yenda nk'akabazo k'amatsiko nk'ubundi muri iyo timu yanyu mfite bene wacu icyasa abandi bantu nzi njye nkikura nishyira yenda kuko ari ikene wabo cyangwa se tunaziranye mu buryo bumwe cyangwa se ubundi urumva ariko mwebwe hakaza undi akabirwanya ibintu wa muntu arababaye noneho nshyizemo amarangamutima yanjye mwe noneho mubigabanya gute bajya bavuga ngo ujya gutera uburezi arabwibanza kandi ijya kurisha ihera ku rugo ni ukuvuga ngo nimba ufite umuturanyi afite ikibazo turakugeraho tukabireba hari timu ijya kureba uwo muntu nta kibazo tukabaza n'ubuyobozi n'abaturage batuye aho ngaho si ikene wabo oya ntabwo ari ikene wabo yego yes n'abandi mushaka kwiyunga kuri iyi timu harya ngo ni timu zingahe ubundi zibarizwaho ubundi
Team Cadet ndetse na Amina Foundation zibarizwa mu mujyi wa Kigali. Yego. Abasanga he hari nimero hari ubundi buryo batubona ntago batubona. Hamagarije hari cyabantu banci cyangwa inkunga bayincishe. Yes, reka mbifurize ibihe byiza namwe mwamukurikiye ni ikiganiro kiza tujyanye na Jihad nubwo twa turi mu bindi bikorwa ariko turamubonye turamuprofita turamubwira tutireka tumuganirize natubwire byinshi babijya bitandukanye. So, call, subscribe, like ndetse na share.